ubuzima burakomeza ndaruhuka. Rero nago nakumva ko ikintu cyamfashije mu buzima kikamba hafi kigatuma nduhuka kigatuma ntapfa ntiyahura ngo ako kanya ngo mitenyire kura ngo mbivemo nago umuntu yambwiye akanya ngo bivemo ngo mitenye byumva kuko kuva kera nakundaga abakobwa cyane kuko ndabyibuka ndi namutoye niga muri primary man umuhungu yarambwiraga ngo arankunda niyo twabaga tuvugana bisanzwe shabikaba birangiye twongere kuvugana wa mutangiriro mita mbibona rero kuzumbwira ngo biki nibiki nge ntago byamfata pe abakunda nabakundanere kubakwirinda birinda amaso yabo shanga ubu ngubu nubwo turi kumwe urumwanzi wanje uzaza nsura ariko nta bindi byo kumbwa ngo urankunda shanga nawe ukunda umuntu ngo umusenyere ibyo nzahura mbikubwira iteka ryose Yesu akunda ibyiza akunda abantu bakundana akunda abantu bashyigikirana akunda ibintu by'urukundo gutuvuga ngo mu izina rya Yesu ngo abatinganyi gusa ikintu mbasabye abatinganyi abalesbiyeni ndabasabye mwirinde shangazi niba uzi ko ufite umukunzi wawe umwibitseho batanabizi wenda ari nibanga ukamfa nta kindi kintu wamfasha ukamfasha uzo kunyigisha ngo urazana za bibiliya uri kunsetsa uri kuzana ngo busengesho bwawe nta kindi kintu kandi nabwo uri ku mpamvu ari kumfasha cyane abyitayeho nuko azi neza yuko harimo umwana wa Zuzu kandi ntabwo mbikora kubera ko ari umwana wa Zuzu ubeshyira ntabwo nkubeshyira sawa urakoze njye wicyo nakubwira cyo nuko ngukunda nzakubera wowe ndigende ndarambiwe komeza ubwana twongeye kubasuza muri aka kanya tubifuriza amahoro y'Imana abari mu bice bitandukanye by'isi Imana ikomeze ibane namwe kandi bagire neza uyu mwanya rero turi kumwe na Vava mu wahoze ari umukunzi wa Zuzu turagira ngo tubwire ubuzima bwe bw'uyu munsi uko buhagaze uraho neza ndaho meze yesu ashi ayimbaza yabona ufite akanyamuneza wawe bitewe n'iki Vava Ubwo meze neza ndi ku murongo nyine ndashimira abantu n'abakunzi bacu muri rusange ndabashima bampaye hafi baranganije bampaye ubutumwa bwiza abampaye amafaranga kuri mobile money abo twahuye maso ku maso bakambwira nyine abangaburiye abagize gute mwese ndabashimira ndabishimira cyane abantu bamenyeye umwana bakanyitaho nibancira urubanza kubw'ibibi byanjye bakamba hafi nyine bakamfata nk'umuntu ndabashimira mwese ndabashimira kandi mwumve ko mbashimira mbikuye ku mutima ni mwebwe mpamvu mutumye nyiriho kano kanya n'ukuri n'ababeshye kuri uriya munsi agako no gupfa birimo kuko numvaga nta kintu nyine numvaga ko ari ubuzima burangiye ye ariko banyeretse ko ubuzima bukomeza bampaye ubutumwa bwiza mbese ndabashima sinabavuga amazina ngo mbivemo nta nubwo nabarondora ngo mbivome nta nubwo ari byiza mushobora kuba mutanabikunda ariko ndabashima umuntu wese uzi ko yanyandikiye wampamagaye wampaye amafaranga wanyitayeho wanyinsengeye hari n'abajye bampama nimero y'abapasiteri ngo mbahamagare bansengeye mwese ndabashima cyane kandi ubutumwa bwanyu bwankozeho nyine mu gihe kizaza hari igihe muzabona inyungu z'ibyo mwankoreye murakoze cyane ndabashima ariko bivuye ku mutima nizere yuko rero nawe uburi ufashe urugendo rwo kugira ngo bivemo kuri kirezuzu mukomezanye inzira y'agakiza ubutinganyi mu bushyize hasi muri make oya ibyo ntago ndabitekereza kano kanya ntababeshye sinshaka kubabeshya kandi mwarambere barabeze ntago nshaka kubabeshya aka kanya ngo ngiye ngo navuye mu bintu ngo ibiki n'ibiki ejo muzongere mu mbone byaba ari ibindi ahubwo nyine nshobora kwiprograma nkatekereza nkiha umwanya nabona nyine nakwitekerezaho nareba nyine wenda nkareba tu akose vava kuki utarekura ngo nawe wumve warekura niki wabonye kiriyo ko numva nta nikiza cyari kibirimo shuti yanjye nyine usho kumva ko nta kiza cyari kibirimo ariko kuri njyewe byaramfashije nabyo nkuko ni kuvuga ngo aka kanya ejo numvaga meze nk'umuntu ugiye nko gupfa nyine icyo gihe mbijyamo nabwo niko nari meze nk'umuntu ugiye gupfa numva meze nabi hama mbijyamo ubuzima burakomeza ndaruhuka rero nago nakumva ko ikintu cyamfashije mu buzima kikamba hafi kigatuma nduhuka kigatuma ntapfa ntiyahura ngo ako kanya ngo mitenyire kura ngo mbivemo nago umuntu yambwiye aka kanya ngo bivemo ngo mitenye byumva kuko nkunda abakobwa I too like woman nkunda abakobwa ndishimye nuko nimeze neza kubera abantu ndabashima bivuye ku mutima pe ariko nta bintu by'abakobwa barimo bigize abagabo bataza kugutesha umutwe bakakuvana mu murongo barimo
barimo benshi barimo ari benshi barimo harimo ingeri zose harimo aba mama bubatse harimo aba papa harimo abasore harimo nabo bakobwa bandi nta bari kugutereta sibo gusaba urukundo kugira ngo mubane of course barimo babaki babakobwa abahungu nabo bari kugutereta ubungu barimo bari kunsaba mumbabarire biki ni mbabarira ubivemo twubake nyine barimo benshi abahungu bo none ubona nuko bari kwandika message bari guhamagara naho abakobwa bo bari kugusaba iki abakobwa nabo bari kunsaba ngo ufite urukundo ngo ufite umutima wa zahabu ngo urakunda cyane ngo nukuri ngo mfasha ngo mbwire icyo bisaba cyose ngo basi dukundane ngo tubane nyine bari kumbwira ibyo nako nkabwiye ati nyine narubwiye iyo message nyine yisubije ndabwiye ati ndacyatora nyamo mama foto mu mama foto niko ndi kugenda ababwira ubwo nyine ufite amafoto menshi muri make cyane bigaragare ko abakobwa mbese nabo babarezi bene babatinganye barahari basaze muri make barahari barahari ahubwo abantu basengera u Rwanda babasengere kuko ndibe natwe twaragaragaye buratubona ariko noneho bo mutazi babihisha nyine bagifite ubwoba bwo kuba bakwiyerekana mu bantu nibo benshi cyane kurusha twebwe nyine baze bigaragaze abantu babone ko duhari kandi nyine turi benshi apana kugira ngo umuntu abone umuntu umwe atangire kumucira urubanza nyine yumva ko impamvu abantu ubundi bona bibatungura ni uko nyine abo bandi babo babishishe ariko abantu bamaze kubona turi benshi nta muntu n'umwe byatungura nta wakongera kuturwanya ariko nyine baze bigaragaze birinda abashangazi cyane cyane shangazi noneho mu murinda amaso yanyu mu murinda kunzi banyu kuko shangaza mize ukuntu ntazi afite amaso niba ari amagambo abwira abantu afite ukuntu meze wowe shangazi ufite rukuruzi ufite amagambo ufite iki ariko ufite ukuntu uvugisha umuntu wubwe mu mutima wakumvana nyine umutima we urahungabanye nako wabashije kushobora kuvuga ngo ufite uburyo nkurura abantu ufite rukuruzi kutarabivamo nibura ngo babone ko wangezeho nawe ubivamo impamvu ngewe ntabivuyemo nuko ngo nyine ariko numvishe nkumvutse meze nge n'ubundi kuva kera nakundaga abakobwa cyane kuko ndabyibuka ndi na mutoye niga muri primary man umuhungu yarambwiraga ngo arankunda niyo twabaga tuvugana bisanzwe sha bikaba birangiye twongere kuvugana nyine kuva kera ubundi ngiye nakundaga abakobwa nanakuze muri secondaire nkatangira gukundana n'abakobwa ariko umuhungu wambi twaryamanye niwe wantinda ntago nigeze niruka mu bintu by'abahungu nyine cyane n'ubundi nakundaga abakobwa kuva kera rero kumbwira ngo bivemo aka kanya noneho nabyumva neza ni ikintu gikomeye cyane nyine izo mbaraga zanjye wowe urazikesha iki kuvuga ngo iyo ndebye umuntu araza cyangwa iyo tuvuganye iyo tuganire nka musengera n'izihe mbaraga wowe umbonamo ku buryo utakwakira umwami Yesu weho kuba byanze wananije iki ese nuko zuzu ari umunyantege nke cyangwa se n'abandi bose wabonye ko niki weho wabibonyemo nyine ngiye ikintu cya mbere nabibonyemo nabo nakubonye kuri wowe n'ubundi umuntu afite umutima woroshye nyine umutima wowe yakugezeho uhita ucika intege cyane cyane noneho iyo utangiye gusenga ngo wamutsengiye biba byarangiye ako kanya biba byabyiyumvisemo ngiye nabyiyumvishemo nyine usibye ko ngewe hari ukuntu nshobora kuvugana n'umuntu ikintu hanyuma ngataha nyine nkagarama nk'ibibaza ngo gatse ibi bintu ubundi biti ngiye rero niyo mpamvu ubona ko nta kintu wambwira kubera yuko aka kanya narakumenye narakuvumbuye noneho amplis neza nakumenyeye kuri mugenzi wanjye wamutangireho mpita mbibona rero kuza umbwira ngo ibiki n'ibiki ngiye ntabwo byamfata pe abakundana bakundane ariko bakwirinde birinde amaso yabo ushanga ubungubu nubwo turi kumwe uri umwanzi wanjye ariko vava urahimbye urambeshye uti abantu iyo bakugezeho rwose nta zindi mbaraga afite ni ukuri uwo senga ni Yesu ari nawe nkubwira kugira ngo nawe ariwe uzasenga nsenga Imana yo mu ijuru sinterekera sindaguza simbandwa sindanabijyamo kuva navuka nta zindi mbaraga z'abazimu gusa nzi ko ari mbi bitewe n'ibibazo nagiye mpura nabyo birashoboka ko nta muntu udacumura nta muntu udakosa nta muntu udakora icyaha ariko ni ukuri Yesu yamanukiye kuza kutucungura nawe mu buya manukiye urimo vava kandi ngaho mbwire mu byukuri uragira uti uwe waramvumbuye waramenye urimo no kunca kubandi kandi hari abantu bakeneye gukizwa nka Zuzu nawe urabikenerega kandi nzi ko uzakizwa ni ukuri mu izina rya Yesu Yesu azakugirira neza nawe uzisuzume uzi asaza kureba kujajinga Yesu ni uzakujajinga kuko ubu ntabwo nakujajinga Satani ukurimo ntabinyemerera njyewe ndavuga gusa ariko nzi ko Imana yo mu ijuru ishoboye kugira ifite imbaraga kurusha ibindi niki wowe ukomeza gutuma abandi badakizwa vava ibi bintu ni bibi cyane ni icyaha Imana yanga abatinganyi yanga ubutinganyi n'ukuri yanga abarezi bene n'abantu baryamana bahuje ibitsina yanga abasinzi yanga abanywa urumogi kubera iki
byose byo kuvuga ngo Imana yangaba n'abasimbizi kuko nago turabona nayo ngo nganire nayo ariko wowe noneho iyo bigeze kuri wowe wowe ntama uri gushakira abantu noneho wowe narakumenye ufite nyine ufite ukuntu byanze bikunze umuntu ko yabameze kose ufite ukuntu nyine ntazi ukuntu meze ibaze uhera ku bantu ukagera ku muryango ukava mu muryango ukajya mu by'umuco ukava mu by'umuco ukajya mu by'igihugu Imana nayo be ukuntu teye wowe ibyawe byose simbizi ariko gusa ngiye ntago wanshitura nta umva reka kuri ya gusenga buriya ntago nabo bunyumva none niyo mpimirije wowe burebe ngiye ntago nakumva ikintu cyane n'igihe usenga ndi kwirira nyaboneka ni mukaza nyingamba kandi musenge nabwo biba byoroshye vava ndagukunda ibyo nduvubizi kandi nkwifuriza icyiza ndifuza no kuzaza kugusura rwose nzaza kugusura kandi mu masaha tuzamarana n'ukuri tuzagubwa neza uzaza nsura ariko nta bindi byo kumbwira ngo urangu ndashanga nawe wa ukunda umuntu ngo umusenyere ibyo nzahura mbikubwira iteka ryose mu gihe cyose tuzaba tukiri kumwe tukivugana nzahura mbikubwira nzahura mbikwibutsa ko wambabaje kandi nago bizigera bihinduka sinzigera nkubabara mutima wanjye ngo numve ntuje iki bintu wankore nago nzigera byibagirwa va urumva utazakizwa erega nago kuvuga ko ndu mutinganyi ntago bivuga ko ntakishijwe nibyo bintu mpora mvuga buri munsi ntago bishoboka kuvuga ngo ndu mutinganyi ntago bivuga yuko ntakishijwe naye ndasenga Zuzu niwe unyine wivugiye ngo urabona ngo ngiye ngo mbivuyemo ngo kubera gusenga ni ikigoryi wajya ngo niyuze ntatekereza nyine uri umuntu uri aho udafatika uri aho wasabye ngenda bisabiye umukunzi nshaka cyangwa nabo yabasabye banyandikira niba afite koko umurongo uhamye umurongo ngenderwaho udahinduka azi neza ko afite urukundo azi neza yuko koko ibintu arimo abizi azazi kandi ikindi bazirinde shangazi bazirinde amagambo ya shangazi bazirinde shangazi kwegerana nawe ariko ubundi shangana n'umukunzi wanjye uzongera kugira mu itangazamakuru ngo mumumenye nicyo kintu nanakubwize ko wanyanze uyu munsi wakeye ku maso wabonye abashuti abasheri sinakubwira wibitseho ngo urimo gutoranya amafoto harya niko kanyamuneza ufite mbese byatari niko kanyamuneza ubundi gutoya bamvuna nishimye sinshaka kunyishira ibyishimo uyu ntabwo uzongera kunyereka umukunzi wawe mana yanjye sinzongera kumukwereka kandi nari kimwe kiri bushire ntarabona umukunzi nyawe nta umva ngiye kugenda nicore neza none nsore neza nta kimwe gishira ntarabona kwiwawe mazi uzikireka n'uhimuka of course tuzimuka ariko nshaka no gukundana n'ubutari mu Rwanda aha ndumva bitoroshye rero kuba ugiye gutangira kuba wajya mu rukundo ariko njyewe simbyishimiye kandi ni ukuri ntibizanashoboka mu izina rya Yesu uzagume gutyo shanga ibyo bintu bikumbwira iyo ufitanye kuvuga ibintu ngo mu izina rya Yesu urambabaza buriya ntabwo ubizi mu izina Yesu akunda ibyiza akunda abantu bakundana akunda abantu bashyigikirana akunda ibintu by'urukundo gutuvuga ngo mu izina rya Yesu ngo abatinganyi gusa ikintu mbasabye abatinganyi abalesbiyeni ndabasabye mwirinde shangazi niba uzi ko ufite umukunzi wawe umwibitseho batanabizi wenda ari n'ibanga ni ukuri ndagusabye bikomeze bibibanga pe ntihagire umuntu byinjiramo ntihagire itangazamakuru riba ubwo agitu ubungo babafotoye mwirinde mwihishe abantu bizi kuko maze kubona ko noneho amplis hano mu Rwanda nta muntu ubyishimira nuramutse n'ubimenye gatoya ko muri couple mukundana ahita ashiduka umutima ugashiduka agatangira kuvuga amagambo hirya no hino agatangira kuvuga ibintu bitajyanye ugasanga haviriyemo iki gutandukana rero shangazi mujye mumwikanga aho ariho hose mumbabare kabisa mumwirinde cyane cyane shangazi niyo muntu nababwira bwa mbere ngiye kujya kubibwira amacano yose yo mu Rwanda aba ari maso kubera yuko shangazi ndababwiye ndababwiye mbabwiye ikintu kiri cyo shangazi niba ufite umukunzi kuko ndabizi neza hano mu Rwanda muntu hari aba lesbien ndabizi neza naho hanze barahari kandi nabo b'abanyarwanda abo twavuganye bose ni abanyarwanda nta munyamahanga turavugana nawe kandi bose ni abatinganyi ba nyabo nubwo mubihisha murahari mugiye mu gihe hari mwikundaniye muri kumwe muri famiye nziza muntu kuri mumbabarire mwirinde shangazi mwirinde ibintu byose by'iwababwira ibyo by'ubusengesho mubijyane ku ruhande wasenga mutima wari kutiteje shangazi ikindi njye kujya ku macano yose n'utabonye hano kuri icano utabonye buno butumwa nzajya n'ahandi nzabivuga nzahura mbivuga mwirinde shangazi mukundane neza urukundo rwoke shangazi waransenyeye ntago nzatinya kubivuga no mu bantu niyo twaba turi hehe ntago nzigera ntinya kubivuga waransenyeye warambabaje gusa ikiza nuko niyakiriye ariko ubundi warambabaje neza nangiye gupfa ubu siyo mfa kubera wowe byari kugufasha
kibabaje nuko ari kubupfiriye mu byaha vuba nicyo cyari kumbabaza kuba nkuzi ufite imico myiza kinyabupfura ariko ubutinganyi buranze buraguheranye n'ukuri mukobwa mwiza kandi Yesu aragukunda n'ukuri uzukijijwe reka nkubwize ukuri uvuye ntuzakizwe basiva mu butinganyi ikintu nifuza yewe nifuza umukunzi mwiza unkunda ufite umurongo hamwe nta kindi nakwifuza of course uyu munsi ndisingo ariko nshaka umukunzi rata muzima uhamye ufite umurongo mwiza nyine ngenderwaho ufite gahunda para abantu bahuza gurutse bameze nk'ibigoryi bameze nk'ibipapuro mu mutwe ndashaka umuntu ufite gahunda ufite urukundo ufite umurongo muzima man ufite future nziza niwe muntu nshaka kabisa ntabwo ndi guceka intege icyambere ugende ubizi wicara ubizi aho uri hose ujye uvuga uti Shangazi Jane aragukunda mu nshuti zawe ndimo birashoboka ko ugifite igikomere cyangwa se ukibabajwe nuko nta nagusenyeye ariko ndagukunda icyo ni cyambere nzagukundira abana nzagukundira umwana yewe n'uwa Zuzu bose nzaba hafi ikindi ngira ngo nkubwire ntabwo turi bivuga ko ari byo twaganiriye ugiye kubasha gukora kubyuriye umwana kuko mama warashaka kuza kumutwara Zuzu ariko abana bose ni nka buzukuru banjye naza nkamutwara naza nkamurira nkaba mufite nta kibazo naza mu rugo nta kibazo turakomeza dusenga Imana izakugirira neza kandi ndagukunda aha urakoze njyewe ni mu buzima busanzwe urakoze warambumbuye ngaho rero ariko naba nkubwiye sinzi niba nagusaba akantu kamwe niba wankundira ibintu byo kujya mu rukundo kabubiretse urabona ko ugifite ibikomere kandi ugihangayitse wabubiretse sinzi niba wankundira umbabariye nanjye gusabye imbabazi nk'umubyeyi uburetse kujya mu rukundo ubanze wiyakire ubanze utuze ushyire umutima hamwe bitaza kuba nko kuba washaka umukunzi ufite ubushobozi akaba ukeneye ibintu kurusha ushaka cyangwa se ukaba ukeneye ibindi bindi ariko nge ndifuza ko sinzi niba wabinyemerera ko waba uretse kujya mu bintu by'urukundo simbizi nanjye niko mbitekereza ariko ubu ngubu mfite imisaje nyinshi nanjye zimbwira yuko abankeneye rero nta nama zawe nkeneye n'ubundi nta kintu kizima wambwira noneho tugeze ku kintu cy'ubutinganyi bwo nta kintu cyane nakumva ibintu byawe byose nyine umbwira ibintu biri negative kubera ko nta kintu nyine cyanjye wumva umbwira ngo uva muri ntago unyumva mbese umeze nk'umuntu amatwi yavuniye mbita ariko gusa ibyo kumbwira ngo mbese gukunda ntago nabo nabonye umukunzi ngo mwibuze ibyo ntago byo bishoboka kugira ngo tuzahuze uzanyumve tuzumvikane nkubwire unyumve nawe umbwire nkumve njyewe ndakumva ariko njyewe ntunyumva hazasabwa iki keretse nyine ubwo ngubwo wiyemeje kumfasha nyine mpaka nkabona umukunzi nk'uko wabashije kuntandukanya n'uwo twari turi kumwe ukongera ukamfasha mpaka nkabona undi mukunzi nkunze nishimiye tugakundana nicyo kintu cyonyine cyatuma nyine duhuza tukavugana tukaba inshuti naho ubundi igihe bitaraba nta kintu cyane nakumva nta bushuti bwanjye nawe nyine tuzajya duhura uje kundeba nyine umfasha biri aho ngaho kandi nabwo umfasha kubera abana nyamara mbafasha kubera wowe reka reka umfasha kubera njye se wamfasha iki n'ubundi icyo wagombaga aho kugira ngo umfashe waransenye ubwo se urumva waramfashije iki wowe ntabwo urumva wowe ntabwo ufata nk'umuntu koko wamufasha ashanga mbabare umbwire wagira ko kunsetsa koko ikigaragara nta bantu ufite ubona ntabwo ufashe ntabwo wamfashe ntabwo wamfasha pe umfasha kubera abana ukamfa nta kindi kintu wamfasha ukamfasha uza kunyigisha ngo urazana za bibiri uri kunsetsa uri kuzana ngo ubusengesho bwawe nta kindi kintu uzaza uhe kutware pe Bibiliya nzaze nongere nyitware. Kuri uzaze uyitware. Ubundi se wayayinsigiye ngo umarire iki? Warayinsigiye ngo umarire iki? Waranyangije, wayangirije ubuzima. Fata umwanya uyisome inshuti yanjye. Nyisome se bigende gute wayangirije ubuzima, wayangirije ahazaza, mbese nayisoma urundi ngo bimarire iki? Rero uransabye uti nanjye kugira ngo uzanyumve nuko nagufasha kubona undi mukunzi. Njyewe mpigihe nzaguha umukunzi. Uwo nzaguhitiramo mwiza ugukwiriye, rwose ducumbikira aha nta n'ikibirenzeho nzamugushakira ndabyemera noneho nk'igihe nanjye mushakishe nawe nk'umwanya tuzaganire neza kugusura nta kibazo ndagukwemera umwanya uzaza unsure tuganire sawa urakoze cyane bakunzi batuzubake TV rero murumva ko Zuzu ati kugira ngo twubusubukure umubano ati nuko uzanshakira umukunzi kandi nifuza ati kandi ikindi naje kumenya yuko utankunda atukunda abana ati nta kindi rwose ati ntabafite niwansura ariko imbaraga zanyu z'amasengesho ni ukuri nababwira ngo nyaboneka nimucike intege
mukomeze musenge kandi ibintu bizagenda neza afite akanyamunezero mwamubonye ngo yabonye abakunzi ngo ngamafoto simbizi wanyereka nkareba na telefone mfite hano mfite amafoto mbese abantu bose umuntu wese uzi ko yaba nayibonye uranga ko ndeba mbese n'abadeturuna oya ndakuzi shanga ndakuzi genda gake ubu ngubu mana yanjye shanga nimba n'umukunzi zongera kubona nta nubwo twavugana ubu ngubu mpamvu tukivugana nuko nyiri singo nyine n'ubundi nta kibazo kumfasha ukambanisha ugatuma nyine ntuza mu mutima ugatuma nseka ugatuma tuganira ukamfasha ukita ku bana mbese nta kindi kintu kindi unshakaho urikurikiranya abana pe muri iyi minsi tumeze neza nta kintu shangazi twamuburanye kandi nabwo uri ku mpamvu ari kumfasha cyane abyitayeho nuko azi neza yuko harimo umwana wa Zuzu kandi ntabwo mbikora kubera ko ari umwana wa Zuzu ubeshyira ntabwo nkubeshyira impamvu uri kumfasha cyane washishikaye ni ukubera umwana wa Zuzu arimo iyasa kuba atanahari turi kumwe n'uwanjye gusa ntabwo uyu mwanya wose kubufata ngo uza kutureba ngo ubigira gute impamvu nyayo n'abanyarwanda babyumve impamvu shangazi ari kunyitaho mbona ari kumvugisha ni ukubera yuko azi ko umwana wa Zuzu turi kumwe mu rugo nta kindi kintu shangazi nta rundi rukundo afitiye ntuwawe ndamukunda nshuti yanjye ntabwo ari uwa Zuzu ntabwo umukunda nta nubwo wamwitaho kubera yuko ndabizi neza kandi ndi umuntu mukuru shanganye ntabwo ndi umwana ntabwo waza kumbwira ibintu njyewe mbyibonera ndabizi neza dushobora kuvugana wenda nkaba ntagira gute ntakubwira ibintu byinshi ariko mba mbibona ibintu amayeri yawe noneho wowe shangazi amayeri yawe ufite ntabwo rwose wanyiruka uzi ko ubizi neza yuko n'ubundi urabizi ko ntakeneye kuzakizwa urabizi neza ko ntazabivamo nyine nakweretse ko ntazabivamo neza urumva ikindi waba ukinkurikira rero hari iki ni ukubera umwana wa Zuzu ari mu rugo niyo mpamvu uhora witseta mu rugo umbaza ibintu byinshi nama nubwo niyeza nubwo yazaza akamujyana nabwo nzajya nza kugusura reka reka ndabizi nese abakunzi se batuzubaka tivisi bakurikirana nabo bazabibona sa urakoze njyewe icyo nakubwira cyo nuko ngukunda nzakubera wowe ndigende ndarambiwe komeza ubwana bakunzi ati ibintu birakaze nyaboneka rero ngaho nimusenge bakunzi batuzubaka tivi ntibyoroshye vava ntabwo arava ku izima ngo yabonye abakunzi ngaho nimusenge abo bakunzi yabonye nyaboneka turebe ko gake gake azunamuka ariko akanyamuneza mwabonye aseka avuga ko yabonye abana b'abakobwa yabonye iki ngaho asigaye n'ahanyu nanjye ntiretse n'abakozi b'imana n'abashumba ndetse n'abandi bose dufatanyije gusenga imana ikomeze ibane namwe kandi mujye ku mavi hazavamo igisubizo mu minsi mike bidatinze imana ibarinde